Niba niyemeje kwinjira mu rukundo nawe, nkaza nabiyemeje, nigiye ngiye gukundana nawe, sister, icyo wakora cyose ngo untinze, ngo ugire ute, ngo utumanyeri twose, ngo nzagera aho ndambirwe, yuhuhu, reka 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 reka. None se nyewe niba wumva naramaze imyaka 20 ntarakundana kandi nitonze, ndi low-key, ngenda gake, nta kibazo na kimwe mfite, wibwira ko kumbwira ngo nzamutinza, ngo arinde abivamo, ngo abivemo, agenda abivamo? Reka da, icyo ntabwo kizigera gikora. Njyewe iyo ninjiye mu kintu, nkinjiramo n'umutima wanjye wose, namaze gufata risk ko ibintu byose bizazamo nzabyihanganira. Rero reka nkubwire, tuzi unyemerere hakiri kare, kubera ko niba wambwira ngo ntegereze imyaka 30, ndagira ngo nkumenyeshe ko ndi tayari. Tuzakomeza dutyo dutyo, nta gahenge nzaguhana, sinzatuma ufata undi. Mu gitondo call, nimugoroba, saa sita, matin, midi, soir, message hafi aho, utuntu twose hafi aho. Ntabwo ushobora kuncika, kirazira, ntushobora, ntushobora. Abagore bose ngo bari muri serious relationship, mu rukundo rwa rundi rwa sérieux, ruri sérieux, kandi abagabo bose bo bavuga ko bari single. Kandi dukurikije amakuru dukura mu kigo cy'isi cy'ibarurishamibare, batubwira ko bakoresheje imibare, statistically, ngo abagore ari bo benshi kurusha abagabo. None ni gute abo bagore kandi ari bo benshi bose bari muri serious relationship, abagabo kandi bakaba ari bo bake, bose bakaba bari single? Nagerageje gukoresha ubwenge ariko byanze. Ubwo ni iki kijya mbere? Birazivuga ko buri mugore umwe ashobora kuba atendetse abagabo umunani cyangwa 10, eh? Ako kantu mukansobanurire neza, mumbwire, muze kumbwira muri comment. Birababaje. Bro, ku note yawe ya 2000, 1000, 2000 woherereje umukobwa, ngo ako kanya ngo gahunda ngo ni uguhita umumanurira utwenda tw'imbere, huh? For 2K, bro, ntabwo ibintu mu buzima byazaguhira. It can never be well with you in your life, no. Wapi, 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 wapi. Reka wibuke ko Yezu yahagije abantu 5000, ariko ntiyigeze afata icyana byibura ngo akijyane mu rugo. Never. For sleeping over, wapi. Ariko we ku noti y'ibi 2000, bro, ntabwo bizigera biguhira, I promise you. Ese ukwiyeho kuba ureba video zanjye ntuzirayikinge? Ni iki kintu ubundi ukora mu buzima bwawe? What else do you do for living? Mugende murayikinge ziriya videos, ndabizi zirabashimisha. Musirayikinge, kurayikinga ko ari ubuntu, Please musirayikinge, ziriya video ni nziza. Ndabasuhuje Abanyarwanda, Abanyarwandakazi n'Abanyarwanda muri rusange, umuntu wese wagiye gutora, igipfunsi hejuru. Ndizera ko buri muntu wese yatoye neza kandi yatoye umukandida yishimiye. Ubu nanjye ku itariki 14 naratoye, ariko Abanyarwanda bari mu Rwanda ku itariki 18 babyukiye mu matora. Si itangazo, ahubwo ni ibintu bisanzwe. Ibaze ko ku masite bamwe bazanye icyayi, abandi bakazana imineke, buri muntu akinjira afata akabombo, afata icyo ashaka, akinywera, akirira, mbese nta kibazo cy'inzara mu Banyarwanda. Ariko ahandi hose batora bari kwitama amarira, barwana, imigeri ari yose, muri Kongo barasana, ibiki n'ibiki, ariko mu Rwanda sha ibintu byose ni amahoro. Ndashimira buri muntu wese watoye ko yahisemo neza. Si ngombwa ngo uvuge ngo uwo natoye, ahubwo ibyo byose bizava mu majwi bazabarura, kandi bigomba kurara bibonetse, tukamenya aho buri muntu wese ahagaze muri rusange. Rero buri muntu wese akeye mu mutima, arakeye rwose. Ese andi mahanga yose yagiye aza akareba uko Abanyarwanda batora? Kuko reka twarize, dufite isomo. Dufite isomo mu buzima, dufite amasomo aho twavuye. Nk'uko mubizi, njye mba muri Canada, twatoye kuri 14. Canada rwose ibintu ni byiza rwose, nubwo nkorera ikiganiro mu nzu rwose. Ushobora kujya hanze baba bati: "Dore umusazi." Kandi ndabashimira abantu mwese mukomeje kubana nanjye kugeza amatora arangiye, tubonye umuperezida ugiye kutuyobora, agakomeza u Rwanda akaruteza imbere. Muri rusange cyari kimbonye, byari bimbonye we, byari bimbonye, mwabivuga mwari mumbonye. Ndabamenyesha rero ko njyewe ndi ka kajwi tucano, nkaba ngarutse mbwira Abanyarwanda ngo igihe twabayemo cyari kinini, kandi imigambi ni ya yindi, ni ugukomeza guteza u Rwanda imbere, tukarukunda, tukaruha, rukaduha byose, rukaduha kwisanzura. Natwe abadiaspora, natwe turisanzura, dufasha u Rwanda aho turi hose, tugatanga imisanzu, tukubakira abantu abatishoboye, u Rwanda turugire paradizo. Kandi mujye mwibuka munakore ka subscribe, subscribe nanda y'umujinya, subscribe si.